hari igihe bijya byanga ariko urabona ndabona password bikunze. ni iriya sibyo? Yego. fresh kabisa. Biracamo. Naribi. Mano se ubu ugiye mu duki noneho uyu munsi? Ewana hari utuntu nari ndimo gukora hano muri phone yanjye. Rero mane twa tuntu wambwiye ejo bundi twarandemeye byatari. Udukise. Twa tuntu nyine tujyanye no kureba password ya Wifi. Okay. Twa tuntu mba twarandemeye ubu ngubu mbese biriya bintu bijyanye na password nta kibazo nkigira. Ariko mane rero naje kugira ikibazo. Ejo bundi nagiye kuri network. Noneho nyine urabizi ko ya mashini yanjye yari yashizemo umuriro. Yego. Nagiye nyine njyanye phone yanjye abari njyana kuri network. Ngezeyo nyine bakiriramo nk'ibisanzwe kwa kundi. Noneho rero nza gukinira nyine kureba ya password nyine gakumwe wari wambwiye. Ariko kuri telefone biranga. Ubwo rero ndimo nibaza ese kuri telefone wabuze ukuntu babikora ngo nabyo winyigishe? Kuri telefone birashoboka cyane. None se wabinyeretse niba ufite umwanya? Okay, rero kuri telefone haba itandukaniro gatoya bitewe nuko biterwa n'ubwoko bwa telefone ufite na version. Rero mbere yuko mbikwereka urabanza urebe version ya telefone yawe. Version ya telefone se bayireba gute? Nuvuga ngo festival ikintu uri bumenye telefone ifite version iri munsi y'10 uburyo ngiye kukwereka ntabwo bukunda, ariko hariho ubundi buryo dukoresha kuri telefone ifite version iri munsi y'10. Noneho rero reka nkwereke ko telefone nyinshi zihari ubu ngubu zifite version iri hejuru y'10. Nanjye nyine iyo mfite ndabona ifite version iri hejuru y'10. Nukuvuga ngo rero ugiye kureba version mbere kugira utaza kubikora ntibikunde, uhita hano muri setting. Iyo umaze kuza muri setting uhita uza ukareba telefone yawe sibyo? Urabona ngewe version yanjye turebe irebera he version yanjye ni ingiye. Urabona ni 14 sibyo? Niyo version ya telefone yanjye 14 ndi kubibona. Android version 14. Okay. Ushobora gusanga ari 12 10 kangahe simbizi nyine biterwa na telefone yawe. Noneho no kurebera hano urabona version ya telefone version 14.5. Ndi kubibona. Noneho rero hari izindi telefone ngiyo yawe. Urabona hano hasi hari ahantu haba handitse ngo about phone hano hasi. Niho nanyuze n'ubundi. Niho ushobora gukanda nanone ukaza kubibona. Ngiwe rero barebera hano hejuru. Nagari hasi ni hano hejuru. Sibyo? Hanyuma rero iyo umaze kubona version ugakonfirma kiri hejuru y'10. Yego. Noneho uhita ukagaruka muri setting n'ubundi. Kaza muri setting nibwo ukaza hano kuri Wifi. Yego. Wamara kuza kuri Wifi. Ukaza gutegereza kanya turebe. Ugakanda hariya kuri more settings. Ukaza kuri saved networks. Warangiza ukareba network ufite. Urabona mfitemo Kivu sector, mfitemo Idnet, mfitemo Deep in Love, mfitemo Pixel 3A. Yego. Nukuvuga ngo izi zose nyine ushobora kuzirebera. Reka turebere nk'iyo ngiyo yita ngo Kivu sector turebe. Reka turebere yino Idnet. Niturangiza turebere Kivu sector cyangwa D-Link. Kaduhere kuri Idnet nta kibazo turebe. Nuza hano kuri Idnet uyiklikaho. Umaze kuyiklikaho uza hano handitse share. Hano hari akantu kameze nka QR code. Yego. Ugakoraho. Iyo umaze gukoraho urabona barakwereka ngo show password. Yego. Ugakora show password. Yego. Then ugashiramo password ya telefone yawe. Password isanzwe. Yego, ushobora gukoresha fingerprint. Yego. Kaburetse gatoya. Ushiramo fingerprint gutya. Urabona ni Huawei Arbaz 123. Wow, ndabona password ibonetse. Cyangwa se ugafata indi telefone yawe ugascanninga yino QR code. Yego. QR code ushobora kuyiscanninga. Noneho reka ndebere n'indi wenda kugira ngo uze gukonfirma ugasubira inyuma gatoya sibyo? Ukaza wenda nko kuri iyi D-Link. Turebere iyo D-Link. Yego. Ukaza hano kuri shared nk'isanzwe. Ukakora show. Warangiza ugashyiramo password.
ubanza telefone yanjye iri kunyibagirwa fingerprint. Hari igihe bijya byanga ariko urabona password ni iriya, sibyo? Ubwo iyo bimeze uku nguku nta kundi nyine ushobora gufata iyo password ukaba wanayisharinga. Nuvuga ngo iyo tuje hano kuri password iyi ngiyi dukoze gutya kuri sharing, ushaka wanakirika ahangaha ukaba washaringa umuntu iyo QR code, nta kibazo nawe ashobora kuyikoresha, ntabwo biba birenze. Ukayimuha kuri bluetooth cyangwa se ukayimwoherereza as file, nabyo birakunda, noneho we akaba ashobora kuyidownload. Ndakeka noneho nta kibazo nzongera kugira. Ikintu kijyanye no gusharinga umuntu rwose ntuzongere kubigiraho ikibazo, nta nubwo bisaba kuba iyo network uyikonexeho direct. Nuvuga ngo biranakunda niyo waba wagiye, urabona nkanjye ndigize connecte, ariko nyine ushobora kureba izo. Ndi kubona na ya indi ya hamwe nari nagiye sho ku kazi, ndabona ndi kujya nyireba bigakunda. Yewe uragenda uyibona nta kibazo. Umva ibintu bijyanye na password rero ndumva nabimenye pe, ibintu bijyanye na password. Ubu hari n'ikindi kibazo ugize, nta kibazo wambaza, kubera ko utu tuntu twahita ari sawa. Tutuntu ni sawa. Ubu se wagize ngo buriya nka nyuma y'umwaka sinzaba nabaye mu turenze we cyane, maze kumenya ibintu byinshi kabisa. Ibi ngibi rwose humura ujye umbaza mbani. Noneho rero fata telefone yawe nkwereke ukuntu twa scanninga ya skara. Telefone yanjye nayifashe. Noneho jya muri setting. Ndagurwa hano muri setting. Yego. Wamaze kugera muri setting, nahageze. Ngiye kuri telefone yanjye ndajya kuri Wifi. Noneho iyo telefone yawe urajya aho handitse network and internet. Nabonye. Ukimara kuhakanda, urabona ngewe ndahita nzana kaga QR code, urabona nkaka ahangaha, sivyo? Ndabona QR code. Noneho kubera ko tugiye kureba ukuntu wa scanninga iyi QR code, urumva? Wowe kanda aho kuri internet. Ubwo ndaza nkande kuri internet. Numara gukanda kuri internet, kanda kwako kantu kanditse add network, kara kantu gafite plus. Ubwo hano hantu hameze nka kaga QR code, ariko hariho plus mo hagati. Abari gukanda. Noneho uscanning hano, tunga kamera yawe. Ndabona kamera ije. Ukazana gutya. Iyi network ambaye connecte ni yawe cyangwa nawe niyo washaringiwe ku nuwango umuntu yanconnectinze ku yindi Wifi. Umuntu yaguconnectinze network. Ngewe nanjye ndagusharinga. Ubu ngubu urabona ko nawe wabaye connected kuri cyo. Ndabibona bundi kujyanja no ku bindi bintu nka browsing bigakunda. Ndabona na YouTube iri gukora na Google ndi kujyaho. No kungu kubigenda. Ntuzongere gushakishiriza ahandi. Ibintu ni byiza cyane. Nizere ko nta kindi kibazo ufite ku bijyanye noneho no guconnect. Password, ibintu bijyanye na password. Urabona iriya video ya mbere banze yaramfashije cyane. Noneho rero ubwo niyigiye, ubwo ndatekereza noneho ibibazo byanjye byose byakemutse. Niba bigufashije ni byiza cyane. Noneho rero no kugenda ukenjoyinga, sibyo? Rwose kabisa, kandi thanks brother. Sawa, turi kumwe turi kumwe, nanjye kajye kureba kamaci hari ahepfo. Genda reba kamaci nari. Sawa. Wow. Okay. Wow. Ewane kabisa. Niba ubona aka kantu kagufashije, gaho ora subscribe.